Ibintu byakomeye w'Imana, ibi byamubayeho ni agahomamunwa. Byandi bavuga ngo abantu barwara amour, burya ntago baba babeshya, kuko murabyibonera neza cyane. Nibyo byabaye kuri uyu mukozi wo kwa Nyambo, ariwe witwa Wimana, aho yasariye umuhungu witwa Yoramu, ndetse gukora akazi bikaba byamunaniye, no kurya nabyo bikaba byamunaniye, kubera ko uyu muhungu yanze ko bakundana. Ese ibi bintu muratekereza bibuze kuba byaherera hehe, ko yibwiriye Yoramu ati: "Ngewe nukomeza gutya, inkuru yanjye uzanyumvaho, ntuzagire ngo sinakubwiye," ati niweho uzaba ubiteye? Ese uyu mukobwa koko yaba agiye kwiyahura nk'uko arimo kubivuga, bitewe n'uyu musore waba wamuteye indobo? Uyu musore rero ibi ngibi akibyumva yahise agira ubwoba kuba uyu mukobwa yaba agiye kwiyahura bitewe nawe, ahita amubwira ko ari buze kuba yabitekerezaho. Ariko mwabonaga ko atarakomeje, yikiniraga kugira ngo abashe kuba yahoshya uyu mukobwa. Murabona ko rero uyu mukobwa ibintu byamukomeranye cyane, aho ageza kwirebera uyu muhungu, dore ko amukunda cyane ndetse yamukrashingiye. Ibintu byakomeje kugenda bikomera, twe tugira ngo ni imikino, ariko murabona ko ari ibya nyabyo. Ahangaha yari yiyiziye, arimo no kurira. Ngira ngo byose murimo murabibona, abo twarebanye episode yabanje, ngira ngo murabibona neza cyane uyu mukobwa rwose ko akunda uyu musore by'insazi, bigeze n'aho ashatse no kuba yakwiyahura, dore ko yabwiye uyu musore ko yasize abiteguye, yasize ateguye. Ubwo yamubwiraga ko ari bugere mu rugo ahita yiyahura, ko yasize abiteguye. Ese ibi bintu ari buze kuba yabikora koko? Reka mbasabe mwebwe mugeze hano ari ubwa mbere, mukande subscribe ndetse mufungure inzogera kugira ngo upload zacu zijye zibageraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Mwene Data, filime dukunda turi benshi. Ndabasaba kandi kugira ngo mwibuke gukanda subscribe, mudusangiza n'ibitekerezo byanyu, mutubwira uko ibintu bimeze, kugira ngo urubuga rw'abakunzi b'iyi filime rukomeze kugenda ruba umuryango mugari, dukomeze kugenda dusesengura ndetse tunaganira kuri filime yacu. Hehe no kuba twagira irungu, dukomeze kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Ni ku rundi ruhande aho ubu ngubu uriya mukobwa ngo ni Niki yagiye kwihanangiriza Makurata, amubwira ko amubaza impamvu yakoze biriya bintu, akandika ibaruwa amwiyitirira, avuga ko ari we wari wabyanditse. Aramubwira ati: "Ibyo bintu njye nigeze mbigutuma? Ahubwo se njye biriya bintu nanabyandika?" Ubwo Makire yamubwiraga ati: "Njye nshaka ubundi ko ari weho ubana na musaza wanjye, nshaka ko ari wowe mukazana wacu." Nibwo uriya mukobwa ngo Niki yahise amusubiza ati: "Njyewe ntago nkishaka kubana na Samu," ati: "Naramuzinutswe." Ngira ngo rero mwabibonye neza cyane ko nabivugaga afite umujinya mwinshi wo kuba Imakire yarakoze biriya bintu. Ni ku rundi ruhande aho Morgan ubu ngubu yiyemeje kuba yakomeza kurinda umwana we kugira ngo atagira icyo aba, dore ko yabwiye papa we ngaho kugira umwana wanjye apfe, aho kugira ngo inda y'umwana wanjye ivemo, weho wanapfa bikagira inzira. Mwabibonye neza ko yari arakaye cyane, abo twarabanye episode yabanje. Ese ibi bintu bizaba byarangirira hehe? Bizabasha kuba byagenda bitereka? Mbashimire cyane mwe mwakomeje kubana natwe muri kiganiro, babwire ngo ciao ciao, nawe utaha duhurire mu yindi episode ikurikira. Ndabakunda cyane, ciao ciao. Mwibuka gukanda subscribe ndetse mudusangize n'ibitekerezo byanyu.